nanjye ndashaka kubashimira mwese kuba mwitabiriye kwibuka nuko abambanjirije babivuze ni igikorwa gikomeye tugomba kwibuka kuko ni amateka aremereye ariko cyane cyane tukanibuka kugira ngo abana bacu bamenye Jenoside yakorewe Abatutsi nabo bakomeze uwo murage cyane cyane tuganisha yuko nta wifuza ko ibyabaye bizongera kubaho. Ndashaka gushimira komite ya hano muri Yolanda na Fine n'abakuye Copenhagen mwese ko mwitabiriye iki gikorwa gikomeye. Ndashaka no gushimira umuryango wibuka wavutse byari ngombwa rwose kandi abashimira mwese ababigizemo uruhare. Ndashaka kongera gushimira Claudette wagize ubutwari bwo gutanga ubuhamya butoroshye ntabwo biba byoroshye. Ndagushimiye kandi ndagukomeje. Ndashimira na MC ntabwo byoroshye kuvuga ku munsi nk'uyu ukayobora ibiganiro nawe ndagushimira mazima neza. Ndashima cyane abaturutse kure bakaza gushyigikira bagenzi babo uko bikwiye kujya bimera. Ndashimira urubyiruko cyane abana batoya ababyeyi bazanye impinja ni ubutwari bagize. Ndagira ngo rero ne gutinda ndashaka kubaha homework abagabo babiri bicaye kugira ngo mbahe homework. Ndabizi ko muvuye mu matora mufite wenda za plan of actions mwakoze cyangwa ni muri azinoza ndashaka kubasaba ko nongeramo ibintu muri plan of actions nkurikije uko yibuka yavutse ahangaha kandi muhuriyemo mwese. Iriya filime twabonye njyewe nabonye ntayindi filime ndabona imeze gutya nk'uko Egide yabivuze perezida wibuka kuba iyi filime yarakozwe n'umuntu w'umudanish akaba yarahibereye ntabwo ari fiction nka yayindi ya wa wundi. Ntabwo dukeneye fictions, ntabwo dukeneye fiction muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Kuba dufite filime yakozwe n'umuntu wari uhari agafilima ibintu by'ukuri amagambo yavugaga. Jacques ndagushimira ko wahoze udusobanurira abatabashije kugira ngo hari mwese abandi mwabyumvaga nitwe abanyamahanga twaraha. Ukuntu yabisobanuye ni filime yerekana Jenoside uko yakozwe ariko ikintu ngiye nabonye gikomeye tutari dusanga ahandi yagaragaje cyane abakoze Jenoside uburyo bahungiye muri Congo bafite intwaro bakakirwa nk'abami sibyo bakabona imiti bakagaburirwa bakahabwa ibintu byose kandi ababibaha ari abimye ubufasha Abatutsi bicwaga. Kiriya kintu yakivuze pe agisubiramo aranakigaragaza anerekana n'intwaro bambukanye. Kiriya rero iyi filime ngiye gutumana nabonyemo izadufasha kwerekana amateka kwereka abantu bavuga ngo hari impunzi ngo zari ziri muri Congo ntabwo bari impunzi mu by'ukuri bari bafite intwaro kandi mwabona ukuntu bakiriwe rwose ushatse agashyira umupanga aho ushatse imbunda mwabonye winjiranye grenade wari ukifite mu mufuka buriya nyine ni ukuba ko abandi bazinjiranye kandi ikindi tuzi ni uko baragarukaga bakaza gutera igihugu. Ibyo ngibyo turabizi amafakta arahari biriya rero ni intwaro ko ifilime ni intwaro ikomeye kwereka aba banyamahanga kwereka gucubya abapfobya amateka bavuga ko hari impunzi ko zapfuye none se niba uri impunzi ufite intwaro ugaruka ukica abantu niba wica abantu mu gihugu wowe se ikigukwiriye ni iki mu by'ukuri dushyize mu gaciro. Dufite ingabo z'igihugu zacu zigenewe kuturinda urambutse ugiye kwidegembya ubonye ubufasha bwose urongeye urambutse uragarutse ibi ni ibintu tugomba kujya duhagarara ku maguru yombi tukabivuga noneho tukanagaragaza filimi nk'iyi. Homework rero ngiye kubaha nibyo ibuka yavutse ariko Ijambo yabivuze n'abana bato ntabwo twahita tubacutsa kandi nk'uko tubizi ibikorwa bya ibuka byinjira mu bikorwa bya community. Ndifuza ko muri plan d'action yanyu iyi filime mujye dushyiraho subtitles z'icyongereza
ikandiko ku buryo umuntu wese uzajya yireba umudanisha azajya avuga abadanisha bakumva ariko twese tukayumva ikatembera muri Sweden igatembera muri Norway byanditse babisoma mukabidufasha kuko murabishoboye ururimi murarwumva ikintu rwose kitazabagora indi ruho wakembaha umudushakira uriya mukaba natwe tuzabafasha ngembazi uriya ni umuhamya w'ibyabaye kandi mu bisuko ntabivuga nta marangamutima arimo arabivuga neza uko byitwa arabivuga akabisobanura aranavuga ati se abantu mbona mu isoko ry'inyamata aho yabonye ikirenge ati ko nzi ko bahawe n'imbabazi ese ubu barakije barakize mu mitima yabo cyangwa batekereza kongera kugaruka gukora ibyo iriya filimi iravuga ngo dushakire uriya mugabo yego mu bishyire muri plan of action niba plan of action urandika nk'umuyobozi ukavuga uti iyi filime tugiye kwitangira ibi ninde ubishinzwe mwicare sinjye kubabwira ngo ninde ubishinzwe murareba abantu nyine ushobora kuba ari uri muri timu yawe nagenda ushobora kuba ari timu hano kugira ngo bya bindi jide yavuze ntihagire abantu bavunika cyane kandi turi timu cya kabiri ninde uri bushinzwe gushaka uriya mugabo natwe muduhe imirimo mubikore ariko nimubona hari ibyo natwe dukwiye kubafasha mutubwire ikindi gikorwa nanone hari ibikorwa ngarukamwaka dukora sibyo ejo bundi tuzaba turi mu gikorwa cyo kwibohora sibyo mu kwezi kwa karindwi itariki mushyiraho amatariki mukurikije uko bibakundiye uko imirimo ibakundiye nabuze nganira na T na Paul bavuga bati nituva hano turakora wa mukoro wo guhuza amakomite sibyo komite yahandi igakomeza ya Copenhagen igakomeza ariko mukagira uko muhura nyine mukagira coordination nziza nibyo kubera uko imiterere y'iki gihugu kimeze ngo zikanga kuti ntabwo nari twari komite nta n'ukundi byagenda igihugu kimwe kinini kiratatanye ariko twari twifuje yuko bagera komite none ibahagararira ntabwo bagomba kubera ubw'igihugu navugaga nti n'umunsi wo kwibohora nawo kuko gukora umunsi umwe hano undi hano tuba tugabanya imbaraga zacu mu byige igihe ngo ni byiza kandi twari bagamije n'abo turi kumwe muri mbazi n'ubu tuvuze ngo umunsi wo kwibohora wa karindwi tuzawukorera reka mvuge wenda kupintaga ni buryo byaba ari imbaraga mwabonye ukuntu twagendaga hariya mu muhanda umugani wa ije ntabwo twari bake ariko dushobora kuba benshi kurushaho ni igikorwa dukoze kikagira impakiti twagiteguye neza hari uwavuze ati ngira ngo ni Paul yavuze ati ntituzicaye hano tudamarare ngo turarya neza turavurwa neza tugomba kuvunikira igihugu cyacu ntabwo tugisiganye njyewe iyi spirit mufite rwose ndayikunda kuba ubushize twibuka mu nteko muri Copenhagen mwaraje muza gufatanya n'abandi n'ubu byabaye simbona impamvu no kwibuka no kwibohora umunsi wo kwibohora tutavuga ngo muri Rwanda uyu munsi uzabera wenda tugaruka cyangwa tujye hirya tugashyiramo imbaraga kuko abitegura kare kuko nanone iyo kubitegura kare uvuga no gutumira abanyagihugu kuko nibo dukeneye kubwira kuko baba ari bapfobya akenshi ni bo baba babwira bakaba bangira mu mutwe ariko niduhaguruka turi benshi uwo munsi tukawukora turi benshi bizagira impact aho kugira ngo tubikore hano turi ijana hariya n'abandi ijana wa mwanya wanyu ya mafaranga yanyu mutinda mutinya wenda gutanga ariko ngiye mbona ispirit hano idahari hari bigeze kumbwira turi ku rubuga ati turakize ariko ntabwo dushaka umuntu dukora ku mafaranga ntabwo ari uyakora ngo ni umuntu kugira ngo umukoreye igihugu cyane kwa kundi uravuga ngo simfite umwanya wo kwambuka ngo njye Copenhagen oya urimo urasigana urasiganya umukuru w'igihugu umutwaro afite wo kutuyobora no kutuvugira kandi uri hano uri ambasaderi hano mwese mukwiye kuba ambasaderi ahangaha nitugera rero tukagira imbaraga tugikorwa tukabigabana umuganura bambwiye ko ngira ngo uzabe iwacu ariko nimushaka no kuwufata kuko hano tugomba kubashyira imbaraga Ejide yavuze ati dinayo iri ahantu hose ariko mu by'ukuri sinzi ko hari igihugu kirimo dinayo nk'iki ngiki sinzi ko hari igihugu kirimo dinayo nk'iki kandi reka twe kuvuga aba banyagihugu reka twigarureho kwisuzuma uyu muvisi nayo waje aha mwamubonye mwamwumvise mwese afite urukundo rw'igihugu cyacu koko yabivuze ati nagiye mu Rwanda mbona ni igihugu cyiza mbona ni igihugu kirimo kwibaka akicara hano yambaje ati ariko atusobanurira
atabanyarwanda kubera iki mukunze igihugu cyanyu cyane kuki mbona muri active ati izindi community ntabwo zijya zihura nkuko ati mu kubera iki ndamubwira nti nuko twabuze igihugu twigeze kubura igihugu muri 1994 ubu tuza agaciro k'igihugu cyacu kandi dufite noneho umuyobozi w'igihugu nyakubahwa perezida wacu Paul Kagame watwigishije ko nta bundi butunzi dufite butari u Rwanda ko nta bundi butunzi dufite butari kuba turi hamwe ngo dukorere hamwe nti niyo mpamvu ubona turwana twirwana aho dukorera hamwe arambwira ati noneho ndabyumvise atangira kumbwira amateka nabo banyuzemo yagiye kugeranya nayo iwacu ariko ubwo aranyibwira ati nta n'ahantu bihuriye atari ko ati niyo mpamvu natwe dufite iryo shyaka ati noneho icyo usobanuye ndacyumva ikindi kintu yambwiye yakomeje kumbaza ibibazo byinshi ageze arambwira ati ariko ati ntabwo nari nzi ko hari umuntu upfobya Jenoside yakorewe abatutsi yanabivuze hano muri speech cyangwa hariya mu turanje ngo ati sinari mbizi ati kuko bifite fact urumva nk'uyu ntiyari abizi kandi akora muri mu karere ndabashima cyane kuba mwamuzanye nabibonye Jacques rwose hano muri icyo gihe nshimiye nari ku mugaragaro nabibonye yuko you are close to him ari nacyo twese tugomba gukora ntabwo ushobora kumbwira ngo umaze imyaka 27 hano udafite abantu nibura batanu muri close ni ukuvuga ngo ububana nabi nibyo ngarukaho rero muri wa munsi tuzakora buri wese agomba kuza azanya abantu twarabibonye muri Norway tujya kwibuka n'umwana wiga muri primary school yazanye umunoveje yari umwana w'inshutiye bendaga kuturusha ubwinshi saa rero ku bisiruzo yari kuhuzuyemo abanyagihugu twarabibonye muri Copenhagen nabyo ndabishima cyane hariho harimo abazungu pe kandi hari twabikoze ari tuwaze mande abazungu baraje abanyarwanda baraza ari benshi kuruzura mu ntego nacyo ushaka kukigarukaho hari spirit nasanze aha njyewe numva nabyo ni ugusigana n'igihugu n'ubugwari kuvuga ngo nutumire umunyarwanda muri weekend ngo kwibuka ngo ntabwo ari buze ibyo ni ibiki koko ikintu ujya gukora muri weekend nako ngo kumubyize akazi udashobora kureka ugusaba uruhushya uze guhagarara ku gihugu cyawe uze kwibuka abacu bishwe bazira ko ari abatutsi ako kazi uwo mubyizi koko ntabwo wawureka kandi nyamara madamu afite birthday wasiba madamu afite birthday akakubwira ati ntabwo tuyirenga uyu munsi ndabizi musagusha mu gasiba sibyo urasiba muri rwazi ariko twagera mu gikorwa cy'igihugu bambwiye bati uje gukora ishyano wa mambasere uje gutumira abanyarwanda kumubyiza ati tugomba gukora ibya weekend by'abanyarwanda tugakora n'ibyo kumubyiza ibyo bazungu ni ukuvuga ngo ntabwo duhuye ngo dutange mesaje mu by'ukuri ntabwo embassy ari yo ikwiye guha abanyagihugu mesaje ubu ubuhamya Claudette avuga koko ubuhamya Egide yaduhaye turi hariya Copenhagen kutabuha abo bazungu ngo bakumve tuba dukoze iki ndabasabye rero next kwibuka ubwo ni ikindi gikorwa muri kano fashion next kwibuka uzarebe umunsi ukwiye niba ari weekend cyangwa niba ari umubyizi dutumire hakiri kare nabyo mu bishyiro kandi ubu ngubu turi mu kwezi kwa kane tuzibuka rya ntitubizi se si mu kwa kane se si bwo twibuka akenshi uyu mugabo uraha yanatubwira ati utaha muzaze muri komini abari muza kwibukira ati nzaba hostinga ubyuke mu gitondo mumurandikira aba itariki imubere mu mwereke periode tuzahirika noneho dutumire bano bazu tubabwire ukuri tubereke imvugo izaba yagehoza subtitles sibyo n'umugano ubu nta gikorwa na kimwe dukwiye gukora ngo twagiye mu munsi w'abagore ngo twagiye kwishimira ko umukuru w'igihugu cyacu yahaye abagore ijambo ibyo nyine turabifite ni obvious it's a given umuganura ngo tuje gusangira ngo hari abatetse ibyimbo hari abatetse isombe ni byiza ariko misiyo ya mbere dufite ni ugukasa iki kintu kiri aha ngaha cy'abapfobya every single opportunity tugomba kuyisezisa tukavuga ukuri kw'igihugu cyacu tukavuga jenoside yakorewe abatutsi tukavuga uko turimo kwiyubaka tukavuga urugendo turimo tukavuga ubuyobozi icyo budutoza kuba ndi umunyarwanda umukuru w'igihugu cyacu tukamuvuga uko ari mwabonye uriya mugore wo muri universite ya Edinburgh hari muri UK utinyukaga twitinga umukuru wayo mwarabibonye umukuru hari inyuma ntabwo barimo kuvuga ntabyo mwabonye umukuru wa university rector university agatinyuka akidegembya akandika ibintu nka biriya ntawe ukora utintu tugomba kuducika nimwe
ibyo dukora byose tujye tuvuga ngo uyu ni umwanya tubonye wo kuvuga ukuri, umwanya tubonye wo kubwira n'abaca amateka wo kubwira abazungu amateka bakamenya ukuri bakakubaha. N'udashaka kukumva ntabwo tuzahindura imitima y'abantu, ariko n'udashaka kubyumva akavuga ati aba bantu ntabwo tuzabashobora, aba bantu bafite ukuri kwabo, nibyo tubyihorere nibura ceceke batwubahe ceceke be gukomeza kudukomereza. Ndaba urugero nk'ejo ubundi hari inama yabaye ejo n'umusibejo, hari inama yabaye muri Stockholm, yari inama yo kureba gahunda ziharya SDGs ni ikinyagihumbi se buriya MDGs ni iki buriya, gahunda zirambye ziterambere SDGs. Noneho hari ukuntu bari bayigize ngo SDGs, ariko abantu babanje kwitekerezaho ngo ina SDGs, kubanza kumenya uko uteye, kubanza kumenya uko mugenzi wawe ateye. Yari inama ikomeye pe, irimo abantu bakomeye za university abakire bose bakoranye, ariko inama twarayibyize da tuyibyigamo n'abanyarwanda, tuyibyigamo n'umuhanzi, ihinduka inama y'abanyarwanda. Twabonye umwanya wo kuvuga u Rwanda, tuvuga perezida wacu, tuvuga jenoside yakorewe abatutsi ko byari binajyana. Ariko ikintu ushaka nongera kongera kugarukaho, tugitangira inama MC yaravuze ngo duhaguruke twese twibuke, dutekereze, dutange umunota umwe wo kwibuka ibirimo kubera muri Ukraine, sibyo? Nibyo kuko biranakwitwarira ukoze. Twebwe turi mu minsi ijana yo kwibuka, tumaze imyaka 28 muri iki gihugu twibuka, ariko ntabwo MC ntabwo yari abizi, kuko iyo abimenya akanibuka ko mpari yari no gutanga umunota umwe wo kwibuka abatutsi bishwe muri jenoside yakorewe abatutsi. Aho rero niho ni twebwe ni weakness yacu, kuba abantu bahura bakaba bazi Holocaust, bakaba bazi ibirimo kubera muri Ukraine, kuko wenda ari bagenzi babo, natwe tugomba gukora ku buryo ijwi ryacu baryumva, sibyo? Ni twebwe, njyewe nta muzungu mbleminga, ni twebwe. Undi musibejo nanone baradutumiye kwa ambasada wa Israel mu rugo, yari yatumiye abantu batarenze 8 bazi nk'12 arantumira kubera ko duhuje amateka, atumira baba ukomeye muri guverinoma, yari yazanye papa we kuva muri Israel kuza gutanga ubuhamya aho ngaho. Natwe rero aho mutuye mujya mutumira abaturanyi banyu kugira ngo mubabwire amateka y'igihugu cyacu, murabikora? Murabikora? Hari inyuma ndashaka kuvuga, murabikora? Aho wicaye uvuga ko uri umunyarwanda ugomba kuvuga amateka y'igihugu cyangwa utegereza ko koreza ahaguruka akabahamagara muze mu kwibuka tugende mu muganda aho utuye mu mudugudu utuyemo, hari n'abaturanyi uhamagara abantu ukabashyiramo n'ifirimbi birahagije gutyo, ubundi umukozi gikorwa gikomeye. Nabonye uwo mama Ambasaderi ukuntu atumira abantu tuzi rero ko bagasigara bose bavuga ngo ni uko byagiye, kandi nyamara ngo rukosite zirizi cyane. So rero tukabishyiraho agatege, ntabwo dusiganya kuba utari muri komite, kuba utari muri komite ntabwo bivuga ngo nta gitekerezo ufite, nta musanzu ugomba gutanga, ari nacyo cyakashimirwa kuko kuba yarigeze kuba umuyobozi w'iyi komite akaba atakiri umuyobozi, ariko akaba avuga ati njyewe mfite strength runaka, buri muntu burya afite imbaraga yibonamo. Nshimira n'umuyobozi ko ari byo ushobora kugira umuyobozi nkatumenye izo mbaraga zawe zi exercising mwese, nubwo aribuka mubonemo abandi imbaraga, umuyobozi mwiza abonamo abagenzi b'imbaraga, nubwo waba utaratowe kubera ko wenda abantu batakuzi cyangwa ko udafite imbaraga zo kwiyamamaza cyangwa n'ubushake, ariko aho uri ukavuga uti ariko njyewe nakora iki, umuyobozi akagomba kugushyigikira. Nicyo nsaba rwose aba bayobozi bombi, kugishyiramo imbaraga ku buryo umuntu wese uzanye igitekerezo tugifata kiri positive tukakigira icyacu, tukakigira icyacu tukagihurira. Ndumva nta kindi ndi buvuge, ndashaka gusoza nshimira cyane ubu rukiramende mwarushyize hejuru, cyane cyane tujya kwibuka iwanyu muri parliament, cyane cyane nk'ibi mwakoze ahantu kuba uriya mu visi bayibwe yatubwiye hari ahantu mwashyize urukiramende, ntabwo tugomba kujya munsi yabo, ahubwo turareba ibituma tujya imbere kurushaho. Ti hari ikintu yavuga gikomeye, avuga ngo hari abanyamakuru bajya gutangira investigation kuri bariya bantu bapfobya,
nabwo yavuze impamvu yo kwitanira no kubera ijambo yavugiye muri parliament yaragutse muri parliament avuga abapfobya abavuga mu mazina avuga n'ibyo bavuga avuga ko tugiye no kubahagurukira abanyamakuru n'izindi mbaraga zishobora kuba positive cyangwa zikaba negative umunyamakuru yumvise ibihinda bipfobya bakunda ibiri sensationnel nibyo atwara natwe rero dushobora kugera sensationnel mu byacu byiza ariko ni igiki ki sensationnel kurusha kuvuga ngo abantu baturutse hanze baza guhagarika genocide yakora abatutsi barayihagarika atari bo bari muri leta atari bo bafite ingabo kuki tuticara ngo tubyandike ibyo bintu kandi twabivuze ko dufite urubyiruko ruzi kwandika rusobanukiwe nibura dushaka kubwira umuganwa n'ikindi gikorwa nanone tugomba gukora ariko cyane cyane bafatanyije na community nibura rimwe mu gihembwe tukicara tukandika ubuhamya bwa kontente tukandika paragraph tukandika ibyo twandika mukatwoherereza muri ambasade dufite umuntu uhembwa ushinzwe communication akabishyira muri format nziza tukagira uko tubigise mu mutima ikindi nsaba ni uko ubu buhamya bw'abantu bacu nabwo tuburikodinga neza bafite umwanya batuje nje dushize duhaye ubuhamya ndabizi ko babitangiye hamwe na ba Olivier Claudette ubuhamya bwawe tugomba kuburikodinga tukabushyira mu ndimi z'amahanga icyongereza cyanahagije kugira ngo n'abari abana bato bari abahetse mu mugongo mu myaka iri imbere bazabirebe ntibizime naho ubundi tuzagira gutya dukure twisange umuntu ashobora kuba ari atanabyibuka neza cyangwa atagenewe ngo abitubwire dutangiye guhuzagurika ku matariki dutangiye guhuzagurika kuri aya mateka akomeye ndagira umusozi rero nongera kubashima mwese nshimira cyane perezida wibuka yashoboraga kuba ari ahandi hari benshi baba bamukeneye ariko kuba wagutuba umwanya ni iby'agaciro gakomeye n'imana umusawe n'ubufasha wemereye umwana ukivuka shimira n'abagutumye komite yahawe ishimira karirima biradufasha cyane iyo aje akaba hari agafatanya nawe ariko ngira ngo no mu mukoro ngiye kubaha ushake n'abanyamakuru baha ngaha gusa ni bangahe basoma igihe bo muri iki gihugu aho si mwe muza kugisoma mwenyine muri za nshuti mushake n'abanyamakuru kandi turahari kubafasha embassy ni yanyu ni mwebwe ihagarariye ntawuhejwe dufatanye tuteze imbere igihugu cyacu dufashe abayobozi b'igihugu cyacu twibuke twiyubaka ikindi nongera kwibutsa ni ukwibuka ntawiheza ubu hariho komite yagiyeho nk'uko babivuze kugira ngo bihute bandikishe ibikorwa harimo abo mu mpande zombi ariko muhure mu buryo bwihuta muhure n'abayobozi banyu bombi mugire membazi kuko banditse munabandikisha aho mugomba kubandikisha murebe abakenewe ntabwo ari ngombwa umubare uri limite ngira ngo bikurikije uradufasha bikurikije ngira ngo priorite z'igihugu turimo bashobora kugira n'ushinzwe denayo bashobora kugira ushinzwe mobilization aho ngaho uraza kubafasha nk'uko wabivuze nanabura ijambo mu kibiri ndashoje bashimira kandi turi kumwe mujye muduhamagara tuze tubafashe ibyo utekereza ko twabafasha ariko ndagira ngo mu gusoza ejo wenda tubwire amagambo make kugira ngo nimutange uko iki kirihutirwa kirihutirwa ko iba fankishono ikaba fomo tubwire wenda komite imyanya y'ingenzi itagomba kubura mu gihe gihe icyo kintu si ngombwa ko ndagerageza vuge cyane Perezidenti ya perezidantaga komite ubundi nari nzi ko ari kuvuga ati uyu ashinzwe iki uyu ashinzwe iki uyu ashinzwe iki wenda niba arabikora bakoze komite sindizi ariko ubundi komite yayibuka ko tubikora mu Rwanda mushobora no kubihindura mu mabanki mukeneye ubundi mu Rwanda habaho perezida hakabaho abavisi perezida babiri uwa mbere n'uwa kabiri hakabaho sekereteri jenerali noneho hagakurikiraho rero za komisiyo habaho komisiyo ya informasiyo ushinzwe amakuru hakabaho komisiyo yo gushaka ubushobozi yakwita research mobilization resources
ikabaho komisiyo yo kwibuka ishinzwe kwibuka akabaho komisiyo y'imibereho myiza ubusenye ziyongera kuri ba bandi n'abaguzi batatu cyangwa bane bashobora kuba icyenda sinzi niba hari indi komisiyo nibagiwe so muri izo komisiyo tuzabikoherereza structure murebe niba mushobora kuyikoresha cyangwa mushobora no kongeraho ni uburenganzira bwanyu kuko wenda ntitwanabivuze aribuka Denmark aribuka Sweden aribuka ziba zifite ubuzima gatozi bw'aho zikorera ziba ziri autonome bifasha yuko structure yabo cyangwa se n'amategeko yabo agomba kugendera ku mategeko y'igihugu arimo kugira ngo bakore smoothly ntawe bagiye ariko nk'uko nabibabwiye twatangije ikintu cyo guhuza za ngufu ku isi yose cyane cyane ubu ngubu icyo nababwiye urugamba turimo kurwana ni urugamba rwo kubaka igihugu cyacu kuko abashaka gusenya igihugu barimo gukoresha guhakana no gupfobya jenoside bagatuka abayobozi b'igihugu cyacu kugira ngo mwirirwe mu byuma bavandimwe mutuye mu rundi rwanda iki kintu tubakeneyeho cyane gikomeye ariko wenda nshimire nyakubahwa ambasada wongeye kumpaka akanya hari n'ikindi wenda ntavuzeho kuko nangaga kugira ngo aba ari cyo mwumva ko wenda ari cyo cyanzanye nuko uriya ubundi misiyo yayibuka ariyo mu rwanda ari n'iya ngaha iya mbere ni advocacy ni ugukora ubuvugizi ku bibazo abavandimwe bacu basigiwe na jenoside yabakorewe ibyinshi banya kuba muri aha ngaha byinshi rwose niyo mpamvu duhora dushimira leta nta rindi jambo dufite ibibazo byinshi leta yagiye yibikemura murebe jenoside igihagarikwa abana bari batari mu ishuri ku rubanganaga abantu bari baratemwe ya filime irivugira abantu bari batagifite aho bashobora gukika umusaya ku rubanganaga abanyeshuri bari barashubije mu ishuri na leta ariko badafite aho bataha muri vakansi badagifite aho bataha murumva ibibazo byari bihari ibyo byose ngira ngo ni nako ing yavutse kugira ngo igerageze guhandura ibyo bibazo bibe umuyoboro kugira ngo leta idufashe ariko ni ukuri farije yadufashije naho cnlg igiyeho ku bibazo by'ubutabera nabyo murabifite turabifite nabyo mugomba kubijyamo niyo mpamvu nuza navuze imico myiza mu kanya hari n'abandi imico myiza ubu ngubu baranga tubashakisha uruhindu nimugira icyo mukenera nka information kuri kanara koraza niko kamaro kayo duhana amakuru hari abacira ibimanza na gacaca dufite uko zabaye tubitange icyo nzi neza ni uko abazungu iyo babonye facts barakurekura imico myiza bimaze igihe kinini byaratunaniye barakurekura njyewe ntibavuga ngo baragukunda nta bazi bose baragukunda mu iki simbizi mwebwe abantu barabakunda ariko mu by'ukuri iyo bashobora kugufasha kubera ko wababeshye ariko iyo babonye ko wababeshye bakwigizayo kuko baba babona utangiye kuba threat kuri bo so niko bigenda rero niho tugomba kwatakira kandi ndabizi ko mufite ingufu no gushaka rwose imana ikomeze ibafashe kandi mukorere hamwe kugira ngo ingufu zibe nyinshi murakoze ku mpanuro tuguhaye